No kuvuga ngo muri bije cyangwa se mwimurika mutungo ni buryo kirengo y'imari ngengo y'imari tuzabaza yaza ubwo ministeri wa finance azajya abwira inteka ati muri covid twasaruyemo angana gutya kandi twatrenyaga gukora maya na ewa mugeze ko gukora muri target bizo gukora makosa kw'abantu bizaba ni ari inyungu kuri kurundi ruhande rw'a ni inyungu z'amafaranga ibingi ni itangiriro cyokora tukaza cyokora wareba ugasanga covid zicama ibice habeho covid y'indwara azisach urumva abantu bavuga ati dushobora kwimaintaininga gutya tukayikemura ariko covid as a consequences covid nka impact covid nka consequence covid nk'ikintu nk'ibanga yihariye y'ibizayishamikiraho ntabwo ntacyo turabona covid za mu myaka irimbere ukurikije kuyibona ushobora kuzaba irimo game nyinshi cyane iracyari mu myitozo ntagiragira kuri tere neza izengurutse isi yose ijya mu bintu byose kubita hasi ihombeje abantu ihombeje abacuruzi kubisa abanyenganda hasi kubisa amareta hasi ariko meke hari ikibazo mfite ubundi aha kuri umuntu agenda agira nk'imyizerere mu bisanzwe ku bantu bizera ibintu by'Imana akavuga ati nateye intambwe mva kuri njya kuri iyi menya ibi n'ibimenya ibi n'ibi none nanjye mu mugabo w'itangazamakuru mu myaka ntashaka kuvuga umubare mazemo hari ibintu ntajyaga niza ariko ngiye kujya nizera ibihuha ibintu bitangira tubyita ibihuha bikazavamo reality nk'iyi nkuru ya Rwanda Air yo kuba bimwe mu byo umuntu yitwaza bishobora kuvamo kuzamo n'urukingo ibi ngiyo abantu bajyaga bivuga mu bihuha ukuntu covid izabimera nka pasiporo ikaba nk'iki ariko umuntu yabivuga muri karitsiye kandi abantu dukunda gusuzugura ngo ni abaturage nungura ko turi abaturage ugasanga baravuga ibintu tubitega amatwi ibi byose baba barabivuze ega abaturage suzugura nibo bakugize uziko burya ndavuga babandi ubona ukabona ngo ntaje baciriritse ariko usaba gusanga muri bari ari bavamo bakavuga ati uriya akwiye kuba meya none se uriya akwiye kuba iki niki aribo batora abanoma runaka kandi utabizi ntacyo reka twanzikire kuri ya nkuru yo gusoresha abantu banyuze ku mabwiriza tunabijyanisha na remere n'igihuha cyabagaho kivuga ngo nyamara iyi covid mureba ni kukuntu badufata n'iki byose harimo deal yo gushaka n'amafaranga ngiye yushyizemo ikigo cyo gukimisoro kagishyira mu bintu bya covid n'iki byose ngiye uwo muntu wabivuze mpita mwumva vuba cyane afite ukuri ndetse nakutije nakwijana reka twaramutse tubifuriza amahoro y'Imana shuti bavandimwe ba Bwiza TV mwebwe muyikunda mwebwe muharana natwe umunsi kundi uyu ni wa mwanya rero w'ikiganiro HIRYANOHINO aho tuvuga ku makuru abavugwa cyangwa se amakuru arimo asirikira kuri uyu munsi wa none tugiye kwibanda cyane cyane ku makuru avuga kuri COVID-19 aho ibihugu by'Uburayi birimo bibyiganira gufasha Afurika kuyiha inkingo kuyiha imiti ni ikibazo ushobora kwibaza ni ukubera iki iyi covid ntishobora kubamo indi ikintu kimeze nk'ubukoroni nanone nubwo n'ubundi butigeze bucika muri Afurika dusa nkaho tuba mu bundi buryo David sinzi ko umuntu yabivuga kuko wenda turaza gusa na baharambura neza mu kanya kari buze kuko hatagira uwibwira yuko kubuvuze ngo kubyiganira kandi hakaba n'amajwi avuga yuko ibihugu barimo bazikubira turabisasanura neza tubirebe n'ubundi muri iki kiganiro David ndakwakire mu kiganiro rero twanzika tugenda urakoze cyane kunyakira turi burebe no kuzina ingingo zitandukanye ariko saho turi butinde gusa gusura urabona yuko byose biraza bizunguruka kuri covid byose ni covid aho n'u Rwanda ngo ubu ngubu abantu bagiye gutangira kujya batanga ya amande baha Rwanda Revenue abaye imisoro nayo no kuvuga ngo muri bije cyangwa se mwimurika mutungo ni buryo kirengo y'imari ngengo y'imari tuzaba ubwo ministeri wa finance azajya abwira inteka ati muri covid twasaruyemo angana gutya kandi twatrenyaga gukora maya na ewa mugeze ko gukora muri target bizo gukora makosa kw'abantu bizaba ni ari inyungu kurundi ruhande rwa ni inyungu z'amafaranga nyina aho ubwo turi burebe niba nta n'ukuntu banabyagura bakavuga bati no kutaryama munzi tiramibu nabwo tuzaguca amande yangana na twajya ku murongo da harimo abantu babibonye batari ko suka gukunda amafaranga aho bati gukusuka bya gukunda amafaranga ku buryo n'indi yanga ariko
ntawe yanga ariko baba bumva ko leta benshi bibwira ko leta wende kiza ariko ntibazi ko leta yifite abaturage ufite n'amafaranga amafaranga avuba abaturage akaba wamenya ari ibiki byose turabiga akava muri leta akaza mu baturage turabigaho rero tunagaruka ibyo kuba ngo ikigo cy'igihugu gishinzwe gutwara ibintu n'abantu mu kirere cy'u Rwanda Rwanda Air cyaba kirimo kugerageza uburyo bwo kuba nyine mu bantu gitwara mu rujya n'uruza hagomba no kuba harimo uruhushya rw'uko wakingiwe COVID-19 David nakurahiye COVID baye COVID COVID baye COVID COVID bagiye muri niba nabita passport yaje muri passport muri visa COVID mbega COVID yabaye COVID ariko rero meki tutana komeza tuvuga ku ngingo ko numva ntane nyinshi zisigaye turi buvugeho tuko turi buvuga no kuri uyu muti ministre arimo kuvuga yuko wayifashije kuba abantu barimo bakira ari benshi kera ntabwo twajyaga tubona abantu bakira baruta abarwaye ariko birimo kuboneka urumva nabwo yahatanze umucyo turi bubirebe ariko cyo umuntu yavuga nuko COVID dushobora kuyireba mu myaka 2 maze igeze mwese ariko COVID ikazatubera COVID cyangwa tukabona igisobanuro cya COVID mu myaka iri no mu 15 iri hejo ndabikugira ngo ibingibi ni itangiriro cyokora tukaza cyokora wareba ugasanga COVID zicama ibice habeho COVID y'indwara as such urumva abantu bavuga ati dushobora kuimaintaininga gutya tukayikemura ariko COVID as a consequences COVID nka impact COVID nka consequence COVID cha COVID nk'ikintu nk'ibanga yihariye y'ibizayishamikiraho ntabwo ntacyo turabona COVID za mu myaka irimbi rukurije kuyibona cyangwa irimo game nyinshi cyane oya ahubwo zose zirimo azaza behind the scene izindi abantu batanabona ariko zitwaje COVID-19 COVID iracyari muri training iracyari mu myitozo ndagakoze yarakoze aho iracyari mu myitozo ntagiragira kuri tere neza izengurutse isi yose ijya mu bintu byose kubita hasi ihombeje abantu ihombeje abacuruzi kubisa abanyenganda hasi kubisa amareta hasi ariko meke hari ikibazo mfite ubundi aha kuri umuntu agenda agira nk'imyizerere mu bisanzwe ku bantu bizera ibintu by'Imana akavuga ati nateye intambwe mva kuri njya kuri iyi menye ibi nibi menye ibi nibi none nandi mu mugabo w'itangazamakuru mu myaka ntashaka kuvuga umubare mazemo hari ibintu ntajyaga nizera ariko ngiye kujya nizera ibihuha ibintu bitangira tubyita ibihuha bikazavamo reality nk'iyi nkuru ya Rwanda Air yo kuba bimwe mu byo umuntu yitwaza bishobora kuvamo kuzamo n'urukingo ibi ngiyo abantu bajyaga bivuga mu bihuha ukuntu COVID izabimera nka pasiporo ikaba nk'iki ariko umuntu yabivuga muri karitsiye kandi abantu dukunda gusuzugura ngo ni abaturage nubwo turi abaturage ugasanga baravuga ibintu tubitega amatwi ibi byose baba barabivuze igaba abaturage suzugura nibo bakugize uziko basuzuguye ba nyine ndavuga babandi ubona ukabona ngo ntaje baciriritse ariko usaba gusanga muri barari bavamo bakavuga ati uri yakuye kuba meya none se uri yakuye kuba iki niki aribo batora abanoma runaka kandi utabizi ntacyo reka twanzikire kuri ya nkuru yo gusoresha abantu banyuze ku mabwiriza tunabijyanisha na remere n'igihuha cyabagaho kivuga ngo nyamara iyi COVID mureba ni kukuntu badufata n'iki byose harimo diri yo gushaka n'amafaranga gye yushyizemo ikigo cyo gukimisoro kagishyira mu bintu bya COVID n'iki byose gye uwo muntu wabivuze mpita mwumva vuba cyane afite ukuri ndetse nakutije nakwijana ndagushidiganya mvuga ngo ukize ndese ubundi Rwanda Revenue Senate Rwanda Revenue ndese nabaganga ije gute muri COVID-19 kuko wibuke debate twigeze kugira ni ikiganiro cyatwaye imbaraga nyinshi cyangwa nuko ari collecting amafaranga wenda ajya muri leta nta kibazo kwanga ko amafaranga yibwa nta kibazo ubwo naho turahareba kuko urumva bacumuga ni sinibuka niba ni mu Kinyarwanda ariko nawe usomye muri Bibiliya uvuga ngo aho inkongo inkona n'inkongoro zijya nyina ahantu hari umupfu n'urugero aho umupfu ari n'inkongoro zijya ntabwo rero nako turi burebe mu buryo bwihariye bw'uko revenue itapfa ku intervene ahantu hatari icyuho ishaka kuziba nta nubwo twiyopoza kuba revenue yajya gutwara gufata amafaranga no kugira gute ariko twigeze icyo tugaruka twaruteze mu message n'iki ngiki uribuka ubwo twarimo twibaza tuti muri kuru cyangwa mu matsinda tukuze kubona n'amaso yacu yigaragaza displayinga cyane mu bintu byo kurwanya COVID twavugaga mu rwego rw'igihugu rwa igipolisi cy'igihugu tukavugamo abo muri security muri rusange bumva abapolisi amarondo inzego z'ubutasi urumva nazo zagomba kuzabanje kujya neza mu bavuga bati yako no kubona ambulance ukabona ambulance hakurikiyeho reba iyo shene tubonye ambulance n'abantu bambaye ibishashi ahantu hose muri karitsiye abantu batuye ahantu hateye COVID nyuma hari indi modoka yanditseho RRA urumva none ubu ngubu ntabwo bikiri ibyo gusa tubijyane muri iyo shene noneho tubonye n'imodoka yanditseho Rwanda Revenue ahubwo what next ubwo se urumva iyo abo bahageze ikindi cyo gisigaye kidasigaye uzi se hari nk'umuntu wihuta mu gutekereza nanjye reka mwigane yakavuga ati ibintu byatejemo kuri Rwanda Revenue
nubundi byana hazamo na cyamunara urumva bivuze ko utazayatanga amafaranga azaje ibyo izo diplomasi ahantu Rwanda Revenue yageze ntazo nyambona urasora hari giye abantu ariko kuri Rwanda Revenue ndi mushaka iyo tangazo ryayo ribivuga naribuze kuri Twitter yabo gusa nigeze kuri irabukwa ahantu ngo wende umuntu abe yanarisoma itangazo rivuga ukuntu ishaka kwinjira mu bintu bya byo gufata imisoro byo gufata imisoro ntaga ari imisoro gufata amande ariko David ni wa mugani wawe ni ikibazo gikomeye cyane uzajya ubona tuvuge ko kundi baza gufata wenda bafata abantu ruvuga ngo bivuze ngo gufatwa uzajya ufatwa na police haze uvuge ko nari bwendi zazamo kugira ngo atagira abanyereza amafaranga hazemo Rwanda Revenue ubone mo n'abaganga abantu bane bagiye kuza ngo kuzaho minisante oya aho ministeri y'imari urumva yo buze Rwanda Revenue bitumva ministeri y'imari hazemo police hazemo local government ministeri y'utezwe igihugu mbega COVID ni icyorezo uko wabigenza kose ntako wabigenza ariko hari no uri gutekereze avuga ati COVID ni ikirombe rega n'uburenganzira bwo kubivuga gutyo kuko none se nuza uzanye gitanse cyangwa se IBM urumva uje kunsoresha uje kunyaka amafaranga na kwa Rwanda Revenue kunca amande sibyo genda kwita uko mbyumva kandi kubishaka kose n'ushakoze wambaye umweru ndabita umuhondo n'uburenganzira usanga ikintu nibaza ese Rwanda Revenue jemo kugira ngo igabanye abayibaga Rwanda Revenue yabijemo kugira ngo niba koko ari byo ari byukuri kuko ntago ndi kondi ritangazo ariko ubanza nshobora kuzaba umuntu umupfumu iritangazo ejo nkiribona naravuze nti ntago riri burare ku kinyamakuru naribonagaho kandi koko barikuyeho gusa nari ifoto ya screenshot ndarifite aha ngaha n'ufashe kwinjira ukibaza Rwanda Revenue iza hari ibintu abantu bakora kandi meki iriya jambo navuze giye nuzarimbaza rwo ha mategeko nari musubiza yuvuga ngo igipindi cyagiye hehe igipindi kiri he muri ibi bintu kuko giye numbwira ngo giye sinambaye agapfuka mu mwaneza police wa urumva baba tipe bameze gucya n'intwaro COVID n'intwaro bijemo gute wongere ugende gucya no ka telefone w'umutekano wowe nanamwumva ari afose umete nabona yitinda urumva ariko still kugeza uyu munsi ntabwo ndimo kubonamo umuntu wambaye itaburiya na stethoscope mu ijosi kumwe abaganga mbona bikokinga urumva ari buri kintu cya Rwanda COVID-19 kuko hagaragara youth volunteers yes youth volunteers hari ako kuba hanagaragara n'abaganga aho kuba ubona wowe uraje cyaki ucakiwe n'izindi mbaraga zasanzwe izindi mbaraga wibaza ahantu zinahuriye na none uhajemo none na cash hajemo Rwanda Revenue. Turenge iyamo. Iyo nkuru yasohotse kugiye. Ni kugiye dotcom ariko ndabimo kwiba sinyibone. Yisome twa. Iravuga ngo Rwanda Revenue Authority mu magambo ahe ni ku mutwe w'amagambo y'interuro inkuru RRA ngo yahawe inshingano zo gukusanya amande ku barenze ku mabwiriza ya kwirinda COVID-19. Ni inkuru yanditswe n'umunyamakuru witwa Ntabareshe Jean de Dieu ntago mbeshya. Yasohotse saa 7:17. Ikigo cy'igihugu gishinzwe imisoro n'amahoro RRA cyahawe inshingano zo gukusanya amafaranga yose acibwa abarenze ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19 yakusanywaga n'inzego z'ibanze. Ubusanzwe abarenze ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19 bacibwa amande atandukanye bitewe n'ikosa umuntu yakoze. Urugero nk'umuntu ufashwe atambaye agapfukamunwa usibye kwigishwa acibwa amande y'ibihumbi 10, naho uwateguye ibirori n'ibindi bihuza abantu mu buryo butemewe agacibwa ibihumbi 200, mu gihe uwabyitabiriye cyikabande ibihumbi 25. Ni inkuru ndende ndayifite ndaje ngo izinuze zose kuko nibyo nakubwiraga nubwo ntari umupfumu nabavuze nti iyi nkuru ukuntu yogogoje ukuntu itarimo igipindi urumva cya gipindi mbona complaining ntabwo iri buraraho nabiraguye niba mbeshye nibayisubize urumva ntabwo nta kibazo mfite aho ngaho. Ni ukuvuga ngo rero igipindi muri Rwanda Revenue abaganga bari parade urumva akarasisi ka minisante abafite mu nshingano buzima mu yandi magambo bivuze ko COVID nayo igiye kubamo n'ubucuruzi ni imari n'ikirombe kuko niba ibaye igiye kuzanamo umusoro igiye kubamo n'intuzanye kandi ariko nongera mbyubakire kuko twavugaga mu kanya ku bantu bajyaga bavuga bati we never know anytime urumva mu buryo cyangwa ubundi corona ishobora kuvamo ishobora kubirimo ikintu kimeze n'icyorezo tubiyemere ntabwo dufite kubihakana ariko ishobora gushamikira ibintu bimeze nk'amashami n'udushami tw'ibintu bimeze nka business urumva uwabivugaga se ubu ngubu uyu munsi kandi ubwo najyaga impaka zango tugwanura bizimu mpaka nanjye ntabwo noroshye ndimo reka abivuga wivuga ibyo sinyapfa kwemera aha ku ngubu aranyemeje
kuko mbo ndibo kubona abanyamisoro muri Rwanda Reveni barakora mi abanyamisoro barahigami muri stade babwira abantu ati bagukubita gitansi ati ishura amahoro ya Rwanda Reveni dore kibaza ahantu kibagiye dore kibaza n'icyo giheremeke no kuvuga ngo niba umuturage nkanje agiye kubanza rebe kunda gapfukamunwa ari imari yongera avuga ati kutambara gapfukamunwa burya ntago biri mu kwambara gapfukamunwa neza ntago bikiri mu nyungu za covid zanje ubwanje no kwambara gapfukamunwa kwambara gapfukamunwa nabi biri mu nyungu za biri mu nyungu z'umuturage ubundi kwambara gapfukamunwa nabi biri ubundi byakaye mu nyungu z'umuturage kuko n'ubuzima bwe ni ubuzima bw'abungabunga uruvango ikitwa kubahiriza amabwiriza cyose kwambara gapfukamunwa neza kosora kwambara wendi kuvuga kwambara gapfukamunwa nabi ubundi byakabaye kubare mpungenge ni igihombo cy'umuturage kuko urarwara urarwara ugira ikibazo none kwambura gapfukamunwa neza ni inyungu kuko wowe ubwawe deja uri ikingiye ubwo zangamba zose gukaraba guhana intera kubahiriza ibyo amabwiriza ya minisante cyangwa se na kuba batanga byakabaye biba inyungu ku muturage none bigiye kugaragara yuko kwambura gapfukamunwa nabi ni imari ni uri ubwo ni note kuri leta ni n'igihombo kuri wowe none ubwo kuvuga ngo rwa rugamba rwo kugwanya covid tugiye kurira muri angle imeze nka business y'ubucuruzi kandi mbere twagombaga kureba muri angle yo kurwanya icyorezo no kugitsinda aha rero niho ahandi babantu bazavuga bati koko wa mugani zangandaza kuba n'udupfukamunwa ryategeko rishyirwaho duha dusoma mu itangazo rya cabinet kwambara gapfukamunwa uziko bibarigaruka no mu nyuguti z'umukara ubwo umuntu ureba ibintu mu buryo bucyangwa buriya nta maranga butuma kishyizemo azavuga ati se batahatsindagira se shangwa bashyiramo umukara mwinshi nuko nyine harimo amafaranga urumva kandi ushobora kuba wenda warugiye kwitsamura warugiye kugira gutuka kazamura ukagira gute oya none icyo nibaza ahubwo icyo nibaza ku Rwanda Reveni bigiyemo kandi tuzi ko Rwanda Reveni gushyiramo imiyaga kwa rwose ari gakeya umunsi abaturage batazayabona bizagenda bite uyu munsi none habagaho uburyo bwo kubafata bakabajyana muri stade bakabigisha akabwira ati nyamuneka mugende mwubahiriza izi ngamba kuko kutazubahiriza murarwara mwanduze n'abandi none uyu munsi none bigiye kuba ibintu bimeze nkaho ari reka agiye mbere muri inzira nubwo habaho concomitance simultaneity yo kuvuga ngo Reveni ihabe abigisha bakomeze bigishe ariko ubushize nigeze kukubwira ikintu ndavuga ngo giye kubwanje buriye ntabwo ugenda uhanga ko polisi yakora ni law enforcement gushyira amategeko n'amabwiriza mu ariko ntikuye no kubinegera ariko giye nabonaga polisi yakwiye gutwara umuntu urumva ntabwo ndagira ku isadare bafibashyira abantu ikagarukira hehera kwitapi ikamuhereza minisante ariko ubanze nabinjirana nyine ibi nabarenze imbere simbizi ntabwo ndagira n'ese urumva batamabwiriza polisi birimo ariko uzanarebe niyo bafasha abantu barenze kumabwiriza bajya barafungwa ufunzwe harimo abafungwa abafungwa benshi iberetse itangazamakuru baba ripfungiye muri kasho za polisi ariko ubundi ku bantu bazi ubusikoloji nubwo nta muhanga muri yo ubundi tuba tugomba gufata icyo twakwita roho urumva roho iri imbere is obstacle nibyo nakwita ibigeragezo bimeze gutya roho ya mbere yanjye nawe hano imbere yayo irimo kuhabona urukuta rwanditseho ngo covid irica sibyo ironge ikebutse ku jisho rya kabiri ibona urukuta rwanditseho ngo nurenga kuri ribwiriza tuzagenda gutya na gutya turagushyiramo mapingo urumva urukuta ubwo ndashaka kujya ku nkutanye ngurebe ukuntu uwo muntu ameze muri psychology yiwe bene uwo muntu ubwo tugiye najya ku rundi ruhande abona icyapa cyanditseho ngo Rwanda Reveni irakwica baragufata bagushyira amapingo uraza ndaguca amafaranga ahubwo icyo nibaza utazayatanga nareba inyuma rero utazayatanga bizagenda bite wambabare bivuze ko urukuta rwa kane rugira bivuze ko ngaho urukuta ruri inyuma covid irica ndakwica byane hano hari urupfu umutekano imisoro nta mahoro afite uyu muntu ntiyagiye no mu idini gusenganya ntari muri azarwara ibisazi ndakurahiye ni ukuri kose ubuzima roho z'abantu zirimo kubera ikibazo cya korona nge nawe turimo urumva ni ubuzima bugoye ku mitekerereze n'imibereho ya muntu parisike tugiye gusesengura ku kintu ku kindi urumva ubusanzwe covid nk'icyorezo kirimo koreka imbaga ku isi kiratinyitse kirahahamuye urumva ubusanzwe kuva nabaho sindabona umuntu umenyera inzego z'umutekano ngabone yuko umuntu ufite ipingo n'imbunda ubusa tugeze ahantu h'umunyarwanda amenyera abantu babibo abatumva bo barahari dative ntabwo mpaka rwose kuko urumva batana babaye badahari ntabwo twabajya tubona abantu buri munsi bafatwa
bundi ariko ariko oya ahubwo giye kino nibaza none abashinja ariko oya oya ubundi umuntu tweza mabwiza aho rwose nange wo simwemera ahubwo kino nibaza wemera kashyirwa mu mapingo akwiye kwigishwa ikintu nge nkeshaka kugarukaho nshaka kukunganira wemera koko no ibona imbunda n'abantu bafite imbunda bameze nk'abakomando none se umuntu ushinzwe umutekano yazana amaboko gusa Unibu mune yanane nanone ushinzwe umutekano azana amaboko gusa ya nazana ndembo cyangwa agomba kuzana nibikoresho bye ngarayira sase none se uzamutandukanyije n'umuturage hanyuma icyo gihe nicyo ngimbo nakete nuko muri Afrika bene bintu bimenyera urumva ariko as a civilian nk'umu civil ariko si muri Afrika gusa ugeze ubona muri za India uburyo abaturage bakubitwaga n'igipolisi n'abasirikare icyo ushaka urabibonye inkoni babanje kurya muri COVID icyo ushaka kukubwira icyo ushaka kukubwira nka police n'ama tarewe utarebonye umunsi gitabasoramo badiha icyo ushaka kukubwira ariko nuko burya nta munsi numwe umuntu w'umuturage nkanje ushobora kumenyera ijisho ry'umuntu ufite intwaro y'imbunda ubundi burya ntago bamenyerwa ubundi sinabyo ntago aribyo ubundi sinabyo ariko ariko ndegira nkubwire David kubera ko tutumva ntago turumva rimwe na rimwe njye ahubwo ikintu ushaka kwibaza none se ubundi aho barasa nyine ubu ikintu ushaka kukubwira bagiye gushyiraho ino decision ya yo kuvanga Rwanda revenue ijye mu misoro wenda haza ko izo mbaraga zirenze izindi twe turimo tuvuga ariko kuko utajya ku maduka ni mugoroba yakerewe gufunga ino ni diri ikomeye cyane icyo nibaza irimo n'amafaranga cyane kandi haye nibisamba kurya uko birakubwira biti nitukujyana baragukana bashaka kugufungira aha urakoze cyane ukoze ahantu handyaga amfete n'ikintu gihuruje Rwanda Reveni hari abantu banabyumve neza hatagira uwibwira ngo no gukunda amafaranga bidasanzwe ishobora no kubona icyuho cyari gihari cy'amafaranga yagendaga amera nk'ajya mu rutete urumva icyambere arabanza kuri wa muntu wo kwirondo ukwiherana akavuga ati kuki se bataza n'abanyangamugayo rega David niba umuntu wo kwirondo ni ikibazo David rega niba navugiye umuntu wo kwirondo arimo ashaka kwirana umuturage wakoze ikosa aho kugira ngo mujyane bamuhane akajya kumubwira ngo mpereza akajya gukora amaguyi mpereza ndakurekura uwo muntu bamubwira rega mu kanya igihe navugaga ibya malaria ntabwo nashatse guca amazi COVID ariko no kuvuga ngo bene aya mande katigeze abaho n'ubundi mu gihe cya kera kubijyanye na malaria ko nayo yigeze kureka imbaga urumva cyangwa ngo abeho ku ndwara nka korera n'izindi n'izindi aho ugasanga umuturage udafite corona udafite nako udafite insitamibu leta irayimuha ishoye n'amamiliyari mbere ubundi mbere mu ndwara zisanzwe nuko zititwa ibyorezo leta yajyaga ibona hari icyuho ikashyira amafaranga none muri corona ahantu hari icyuho leta irasaba amafaranga umuturage kandi abizi ko abaturage ntibanakora bamaze igihe kinini badakora abantu barahombye abandi babuze akazi that's the controversy icyo nibaza je David nashaka kuvuga wenda wagize nibajije level yo kwigisha abaturage ikigero cyari cyaragenwe cyangwa se ikigero babona gikwiye cyo kuba abaturage mu myumvire yabo baramaze kumva ibijyanye na corona babona cyaragezeho kigomba kugera ku buryo none hasigaye hakoreshwa izo mbaraga zindi zidasanzwe mu mategeko cyane ko yagiye uvuga ati siyasa impamvu wenda uvuga siyasa no kubona ko iyo siyasa nubwo ni igipindi nyine uburyo ubwo ni uburyo bwo guha kwigisha abantu mu buryo ni metodoloji yindi ariko ijambo ni uburyo bwo gukoresha ijambo bita siyasa kugira ngo ntazagire umuntu nzimanganya cyane ko ntari nanjye ndisobanura neza siyasa ubundi mu giswahili ni politiki ni igipindi urumva icyo twita ariko iyo uvuze siyasa no mu Rwanda abantu benshi bumva ko ari igipindi nta nicyo binatwara igipindi nabwo ubijyanye mu giswahili igipindi nabwo uvuze igipindi babyumve ko harimo kwigisha umuntu metodoloji harimo yo kwigisha umuntu zikoreshwa mu ukamukonvinsinga ukamukonvenga ni nka campaign uburyo bwo kwamamaza kuguhindura imyumvire ubukangurambaga yes ubukangurambaga ariko mufite resultat itarimo ikintu kiboko itarimo force nta gusunika cyane cyangwa kubita cyangwa kuvuga ni uburyo bwa diplomasi ni uburyo bwo gucengeza mu muntu amatwara kandi meza kandi akaza kuyumva nta ntureka nta itangazamakuru babyita magic bullet iyo magic bullet ni uvuga ngo ni uburyo ibitangazamakuru bishobora gukora kugira ibyo bita agenda setting cyangwa se gushyiraho ama programu ingamba bani set za programu zabo zikaba nk'isasu cyangwa se urushinge rugenda rukinjira mu muntu ku buri gihe cyose ahora yasamye ashaka kumira urakoze cyane rero noneho rero ukira aho ngaho umara urugero rwiza cyane niba kuko muri COVID-19 muri no saga hasa nk'aharimo ntuze bloke ebyiri hari bloke y'ubutegetsi
n'amabwiriza hakabona bloke y'umuturage ariko niya gatatu wayishyiramo hakabona bloke ya COVID-19 azisaca nka COVID nyine iri ahantu itaboneka n'amaso y'invisible irimo kuduhangana cyangwa kuduhuza twese cyo shaka kuvuga ni kingiki rero nuko igihe cyose iyo magic bullet itabaye hagati ya bloke y'ubutegetsi na bloke n'abaturage government ishobora gushyiraho imbaraga n'imisoro ikayishyiramo ariko n'abaturage ntagara abana ko abaturage n'iyo gihugu sibyo nabo bagashyiraho mechanism de defense noneho ya magic bullet to kugira ngo yinjire igakubita kuri defense abaturage bayishyizemo yo kuvuga ngo ibintu ntibibaho ni business barimo na yandwara ntago ibaho noneho bigatuma urakoze cyane bigatuma naho umuturage yarageze yumva imyumvire ya corona nk'iri tangazo nk'iki cyemezo cya Rwanda Revenue abantu kimaze gukuramo ko COVID ari indwara ahubwo kikabashyiramo kare business nuko tudakora statistics ni benshi rega mbere ko na Rwanda Revenue isohora itangazo harakwiye ko indi campaign yo kubwira abaturage bati nyamuneka hawe ikibazo kiniki ni kiwe ndaba baca amande harimo maguyi harimo ibi nibi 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 noneho Rwanda Revenue igiye kuza muri ibintu abaturage bakwanza bakabyumva ariko niba ari ikintu gifashwe abantu bakabona kibaguyo giciye muri media already abantu ravuze ati mu myaka ishize twigeze kubivugaho numva ntunabizi hari gihe higeze kuza politique ya transport mu mama bisi n'amatagisi noneho bafata imibare ababiteguraga niba ari rwasimbizi bafata imibare bakaje bafata bisi na tagisi zijya mu ntara bagashyiraho ngo rimwe ikinyi kibare kuri ya mabara y'ubururu ari kuri tagisi ahandi bagakiraho kabiri gatatu kandi muri Kigali ho byabaye wasanga no muntu bagiraga kabiri za kimisaga bagira kanga bari 200 na kangahe oya ibyo byo nubishobora kuba bihari mbere wabaguzi ngo ino modoka niyo muntu hari yiniye none abantu batangira kubinigura baravuga bati kera hahozeho politike itari nziza yo gufata amaplaka y'imodoka bashyira ngo za B, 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 C, B. Bakamenya ngo niyo mu Ruhengeri, bakamenya ngo niyo mu Kicukiro. Ati rero n'ibi bintu nubwo bwose byaba bifite papasi idahuye n'iya kera. Ni irondakarere. Ariko byitwa irondakarere ntabwo ari byiza. Umva Meki, ukuntu basibye izo nimero ku matagisi. Rero njya nibaza aka kantu reka nkavugeho. Kuko twe turasesengura ariko tuna ikiganiro cyacu harimo n'uburere mboneragihugu na politike. Umuntu uwazana ikintu nk'iki ngiki cy'itangazo rya Rwanda Revenue ni umuntu ukoreye inyigo. Hari igihe wibaza ukavuga uti uyu muntu yaragamije iki yaragamije gutera imbaraga ingamba zo kurwanya corona yaragamije gutobera leta kongera confusion mu mitwe y'abantu ese uyu muntu afite iyi papasi muri ibintu turimo ni nka wa muntu ufata umuntu wa corona akamubwira nabi akamukubagura akamushyira amapingo nta kintu amwigishije akoresheje imbaraga bayidawe no kwicisha umuntu inzara kuri stade ukambiriza rega ntibisaba imbaraga ziri fizika bisaba imbaraga z'ibindi ugarutse bisaba ubwonko bigasaba na uburyo ukora reacting cyangwa se uburyo uyigaragaza imbere ya wa muntu uri kwigisha cyangwa wa muntu uri gusaba kubahiriza amabwiriza ubwaje bishobora kuba message ishobora gutuma wa muntu ahinduka akajya mu nzira yawe ni yasa urumva nibyo nakubwiraga kandi hari nk'ikintu nshaka kugira ngo nshimangire muri iki kiganiro ngira ngo nta muntu wakora inyigo itwereka yuko abaturage bagomeye ubuyobozi urumva mu kintu cya corona ko batabaye abafatanyabikorwa beza kugeza ubwo baba punished bagashyirwa bakajya bava ku ntera imwe bajya ku yindi bajya ku musoro bava ku ipingo reka barayambaranye mbabona hano mu biryo sibyo polisi igushyiramo rwose uva ku ipingo ujya ku musoro ujya kwirirwa wicaye muri stade zuba ari kwiciramo wayura none bakagucana amande bataretse gukore cyangwa se ugasanga harimo n'ikintu cyo kuvuga ngo njye utabonye amafaranga muri stade bajya babivuga nirirwamo urumva uyabonye akishyurira akigendera giye nkirirwamo nari kujya guhaha hariho n'ushobora kugica kandi ariko nzara nyatanga ubundi bivuze iki umukire kuko ndabizi arango harabagera muri stade ukiyinjiramo gusa niba ufite cash wito gati cash ngizi ngaho mbwi yabate bitusohokana n'abiriwe mu munsi ngaho mbwira petero iyo yinjiye agahita atanga 10,000 kuko yafite cash yavuye mu intinza marigarita kirirwamo ibyo bintu uvuga ngo difference itigaragara hagati y'amafaranga ikibazo ni amafaranga ni icakubiri ni discrimination uvuga ngo ni discrimination economic yo ngiyo kuba jewe ngo uraje ariko reka dufate aba bantu babiri bakurikirana jewe nari ngiye muri gym kuryoshya no uburenganzira bw'umuntu ntacyo mfa na gym n'urugero niba yemewe oya sport rusange no yemewe ni example nari ntanze noneho banca amande nge nari ngiye muri uyu muntu urumva muri CHUK nifitiye umurwayi wanjye n'iki byose batujyaranye turi babiri icyo urugero nshatse gutanga ni urunguru umwe yaragiye kwishimisha undi yaragiye mu itabaro urumva noneho ugiye ushyize muri stade umwe muri gym afite nawe ari gusagura urumva yagacupa arayatanze aratashye giyeho umuntu wanjye ararwaye
yewe yiriwa nashonje nari mugemuriye ibintu nk'ibyo ngibyo surambira ngo mu gihugu gifite imiyoborere myiza nk'iki ngiki ntago babikwiye kubaho David nyirango akeneye akenewe kufata amabwiriza ariko agashingira ku mitekerereze y'abantu ku buzima bw'abantu imibereho ariko hanini cyane abantu izi ngamba zifatwa n'aya mabwiriza ashyirwaho cyane cyane nk'ibyerekeye n'ibihano byafashwe bigaraga abantu bari kuri level yo kugira imyumvire yahindutse erega no kunanirana erega bivuga ngo hari imyumvire hari akuko imyumvire nicyo navuze ari no kunanirana abo bantu bari kuri icyo ntabwo muri Afrika wayifatamo bino bice bitanu bayikasa mu by'imiryango ukaza ukajya kuri East Africa ukanjira mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ntaga abanyarwanda ari maturage y'ibigande bari mu bantu ari nayo mpamvu burya abaturage bacu bo mu Rwanda babona government igiye bashyiraho ingamba ntaga ari kubera ko ari ibigande nuko ibizeye ko bashobora kuzubahiriza ibi bihugu turimo kuvuga ngo bitajya muri COVID no kubyizubahiriza za Tanzania za muri murizo gahunda zo kugira ni igipimo cy'icyizere gikiye bafite yuko n'undi babishyizeho byakubahirizwa cyangwa babyenfonsinga bigakunda bakavuga batakwabo yo kwiruhiriza ubusa niba twebwe tutafata police ngo yirwe muri parike muri Karagwe ibwira abantu kwambara agapfukamunwa niba tutabona imbaraga zirirwa mu gihe nka Mwanza urabona nka Tanzania for instance ikurikije imijyi ifite Dar es Salaam imaze kurenza abaturage miliyoni enye. Ujya niwo mujyi mukuru munini mu burasirazuba yaciyeho Nairobi kera. Fata Mwanza ifite nka miliyoni ebyiri narusha n'iki byose. Bakareba amafaranga law enforcement igipolisi n'inzego z'umutekano bashobora kuba n'izi sisiteme za Yusuf Fonsi batanazigira bakavuga bati twe kwiyuhiriza ubusa n'ubundi iri tegeko turishyiraho amafaranga n'akaya babiri butware mu kuryubahiriza biraduhenda cyane. Urabona nko mu Rwanda wumvise ko hari umushoramari ntabwo muvuga izina wiyemeje gutanga amafaranga agenda kuri ibijyanye no gusacinga abantu ba corona ni umuntu ufite sitasiyo imwe niba ngirango mu bindi bihugu byo birashoboka ngirango covid noneho mu Rwanda amabwiriza agenda ashyirwaho ntabwo ashingira ku ntekereza agashingira ku buganda bw'abaturage ahubwo ashingira ku myumvire mizima y'abaturage bashobora bafite na capacity y'imyumvire y'amatirite ishobora kubyubahiriza noneho controversy ivuye hehe ko abaturage bafite imyumvire ari abafatanya ibikorwa beza akwabo yo kubashyiraho ibintu by'ibyemezo bimeze nka punishment kandi bari abapartenaire beza ngira ngo ikintu umuntu yakwibaza David ni ibintu twanabivuzeho abantu barananiranye bageze kuri kunanirana nicyo twariho nyine icya kabiri imyumvire bariho siyasa yakoreshejwe mu kwigishwa campaign ubukangurambaga bwakoreshejwe byapfuye ubusa oya abagombaga kubitanga bagomba gukoreshwa campaign babitanze 100% babitanze ijana kujana ku buryo babona abantu babaye successful ahubwo banze noneho abo bandi barimo bakaba ari abantu babashe kwiga ibyo bintu bakabasha ibaza n'akandi gasa n'icyo urimo uvuga ese Rwanda Revenue itejemo yinjiye muri mastade n'ahandi hose no ku maduka kwishyuza imisoro kubera yuko nk'uko wabivugaga kubera ko abaturage bananiranye narimo kukuzanya ahubwo se Rwanda Revenue kubera yuko harimo babona ko havamo ni ikirombe cy'amafaranga cyagaragaje. Ngiye nkurikije uko ahangaha ni abantu bakurikiye bwiza cyo bashobora kujya. Muri iryo tangazo urumva biragaragara ko urumva COVID nayo igiye kuzamo business. Ntabwo ako cyari igihuha mbere none cyabaye reality. Hari uburyo abantu bakwiye kuba David babyinjizamo mu buryo bundi we niba nabango ntibije in public sinzi uburyo bishobora kwinjiramo wenda hakabamo iyo discipline yo kwakabana amafaranga aha urakoze cyane ariko ntibize kuba reka nkwereke ukuntu byari byoroshye kuko nibiza bikaba nka byari ndiyo kuvuga ngo amafaranga ya ipatante amafaranga ya isuku amwe dutanga ku kwezi abafite amakampani batanga ku kwezi urumva David birabibaye ukuntu byari byoroshye nubwo wenda ukuntu byari byoroshye nubundi wenda iyo Rwanda Revenue ibara nagiye ku itariki ya mbere COVID yaziyeho urumva ikaba yarinjiye muri ibi bintu mbere nabyo cyaje kuba ari byiza ikaba n'undi sanswe yasarura reka turimo gutekereza ngo wasanga hari n'icyuho cy'abayanyereza urumva ubundi se yanyerejwe byo ubundi mu gihugu nk'iki tugendera kuri accountability ubundi ni byiza ko ntanga amafaranga yanjye yanangoye akajya no kunyerezwa ubundi ameza ashize yose Rwanda Revenue itaranajyamo nacyo tunabigarukeho ubundi yabaga hehe ntibabonaga se ko ari amafaranga uri rwo kibona ko ari amafaranga uyu munsi iyo uyu nabikora mbere twabimenyereye tukamenya ngo kuko wa mugane amande yanjye yahaye umuntu wambaye icyapa cya Revenue ushinzwe kwakira amafaranga ubyemerewe nanjye ntagagiye ahandi ariko ubwo bamwe bagiye bahereza abo bamutekano ayagiye atakara ahubwo se Revenue ko yatinze ariko nongera gushimangira ntabwo nivuguruza nongera gushimangira ngo nyamuneka abantu bashyiraho ingamba twifuzaga ko tubona koko abantu barwanya corona uwo mupolisi naboneke sibyo ariko umujyanama w'ubuzima umuganga ari hehe muri ya nteko yo muri stade icamande igira gute ahubwo campaign gira gira utangwa nande ngo kugwanya kuri gutangwa nande kuri polisi ubundi ko abaturage bajyaga babona
izo kampeni mu mutungo wa twabyeyi izo kampeni zakorwaga mu muganda izo kampeni zakorwaga abaturage ahurira uyu munsi none kampeni zidakorwa ku maradio na televiziyo babona bihagije ni ya moto ya polisi ifite no nayo nigenda hose rega ubuse uherwa kwibona muri nyamirambo ryaje nta yemerwa kubona bikorwa bite ese koko abantu bageze ku myumvire ya nyayo kumva covid 19 mu bigaragara rero icyo umuntu yavuga uburyo covid 19 abantu cyangwa se uburyo yandura iyi ngingo rero tuyivaho noneho tujye ku yindi nkuru David agira ngo bya reka noneho nubundi twigire ku byingingo noneho zirimo zi kujya tuvuye kuri covid rimwe aho ariko wanyemera nk'umuntu uyoboye ikiganiro ukamfashaka akantu umunota umwe uyu mwanzuro wa Rwanda Revenue wambaye Rwanda Air nicyo twigeze kwibazaho kubijyanye n'inama ya program tuvuga kuko rega rimwe tugara mu biganiro akaba nibiza nk'ibisubizo twavuga tuti wese mu buryo bwa program iriya nama ya Commonwealth kugira ngo izamere neza ibi byo kuvuga ngo umuntu azipimishije covid 19 nta n'ukuntu umuntu yakongeramo urukingo meki urabona aka kantu kadashobora kuzaza muri ngo na mahirwe kuri kubategura inama cyane cyane nk'u Rwanda kubera ko niba ibintu byo kuvuga ngo umuntu ngo abantu baze bakarabe koko bahane n'intera bari minsi 7 bari mu kato bari muri byari bigoye cyane ariko kuba abantu bose bashobora kuza bati umuntu wese uzaza muri ino nama ya covid ya chogam byaba byiza agomba kuza yipimishije byaba byiza bigenze gutyo kuko wenda tubehereye kuri ibintu bya Rwanda Air na government zikomeze zibirebeho kubyo urabona nk'u Rwanda rwakoraga umusaruro ku nama mpuzamahanga ziruberamo ukuntu mu bintu muri obligation nibyo babwiraga umuntu muri condition bakongera muri kintu cy'urukingo kugira ngo izanama zikomeze zibe abantu nta kibazo biteje ubushomeri bugabanuke dabe rega naya minsi rega yo abantu amahoteli abantu bayakoragamo abantu ba aba twaragamo modoka bajya guturumba ubushomeri bumeze nabi urebye n'iminsi 7 baguhaga ubu niyo barimo gutanga mukato wishura hoteli utarajya muri parike nyine wapangaga kujyamo ni igihombo amafaranga bagushizeho kuko urumva hoteli ziba zihari ntago hoteli nazo zikina ntago zikina iki kintu rero cy'urukingo navuga ntago tubatinda ku bagenzi bava mu mahanga iyo ngiyo wibuke ko ejo ku munsi w'ejo nibwo hagaragaje ko u Rwanda koko imyiteguro yacogamo ikomeje aho umuyobozi mukuru ushinzwe imiyoborere n'amahoro muri Commonwealth witwa Louis G. Francench yavuze ko imyiteguro ikomeje kugenda neza ubwo nyine yagiye kurebaho inama izabera nyine nabonye ari muri convention na nayonye kuri Twitter yiwe ndetse no kuri Twitter ya Commonwealth ngo yavuze ko ku buryo bw'ibikorwa yacoga mu Rwanda 2021 avuga ko u Rwanda rwose rurimo neza bivuze ko nayo ni intambwe ni statement nziza ku Rwanda nimara kubona iriya nkuru nahise mvuga ngo ahwe nari nzi yuko ino nama izabera kuri video conference aha twaba duhiye byaba bibishye kabisa byaba bibishye rwose kugira ngo iyi statement y'u Louis ni nziza cyane ku Rwanda no ku bantu benshi bafitemo akazi nubwo yenda twe ntako turabona ariko kazaboneka twakomeje nk'abanyamakuru inshingano zacu no gutanga no kugira ngo tuze kujya kuri iyo nkuru waruvuze mu kanya tugana no ku musozo nagira ngo wenda mu minsi ishize kugeza kwibaza tuti ministeri y'ubuzima ikwiye kudutangariza ikintu cy'ukuntu abantu basigaye bakira ari 100 mbere bitarabagaho ndimo kubona inkuru ivuga yuko hari umuti ngo wabonetse bita favip piravire wa muti bavuze murabikora neza niko bikora neza kandi byukuri ngo igihe umuntu yamaraga ngarwaye yamaraga igihe kinene ko muri no minsi muri yufashije umuti ngo ku minsi yigeze kuri ngaho watashye ndetse n'abari barwarira mu rugo ngo barayibashyira so ni ikintu rero twavuga ko ari positive no buryo bwiza ni ikintu cyiza ku bantu nyine bari barwaye covid 19 kubushora kuba wafashwe ugahita usoma cyangwa ugahita utaha gato nashimira minisante kuba ishabiri ishinzwe amakuru batangiye kutubwira ibintu nk'ibi ngibi abaganga bakavuga reka niki dukeneye nibasohoke bavuge ni inshingano zabo nk'iyi nkuru bari inkuru ubasha kumva kuko jyewe wenda mfite n'aka experience ku bintu bijyanye n'imiti baravuga imikorere y'umuti ukumva mu buryo buri scientifique ni ibintu byumvikana icya mbere cyo bavuga nuko uno muti ufite ubushobozi bwo bita bacterio statique ni uburyo iyo ufashe aho mikorobe yari igeze ihita ihagarara aho ngaho David noneho kandi ngo uwo muti ukanahungabanya cyane kuko burya virusi zirarya kugira ngo zororoke zikomeze kororoka uwo muti uhita wangiza n'ibintu byose byatungaga iyo virusi ugenda ukazi uzifungura noneho virusi zari 10 rero ntizibe 11 niza zindi 10 zikabura ikizitunga
niko kwa kundi umuntu ahita akira nyine witukye urumva iyo ziri mu muri wawe ari virus nyine kukwiragenda ibyari kororoka ikororoka urumva uwo mutumwe ukagenda ugaca intege ziriya nizikomeze kororoka zikomeze kororoka nibyazitungaga bigapfa nayihita ibura intuzi nayita igira big up rero kuri ministeri y'ubuzima kuri COVID-19 ngira ngo twavuga no kugira aho inkingo zaba inkingo rwose ngira ngo hari jambo his excellence yavuze president Paul Kagame avuga ko ibihugu bikomeye biri kusaka kwiharira inkingo ariko none ibihugu bikomeye byose birashaka byatangiye kuvuga ngo byohereze inkingo wagira ngo muzehe pike yasaga n'ubacira amasiri mu buryo bumwe cyangwa sinabo wenyine ubivuga ko nawe yakomozaga ku byo uriya muyobozi wa OMS Dr. Tedros ati igihe cyose bizakomeza yuko abanyamafaranga ibihugu bikize biziharira urukingo ni kwa kundi bizaba biha urwaho mikrobe virus kwanza gukomeza kwihindura amasura urumva kuko izo kigenda ariko rega niho gukize David ntago byakwemera kuzi ahubwo byabanzikaze abanyafrika none se byaza gukora amabuye bite nicyo amabuye n'ibindi bicuruzwa n'iki business zabo zakura gute abanyafrika batagize n'ubundi muzehe pike anegura ibyo kwikubira ukigo kw'ibihugu bikize yasaga nyine no completa no wuzuza ibyo Dr. Tedros yavuze umuyobozi wa OMS ariko noneho rero wagira ngo hari umuntu wo muri Kremlin ni presidence y'Uburusiya wagira ngo umuntu arimo asomeza izo tweet abirebera hafi ubu ngubu noneho rero Uburusiya ngo bwemeye guha doze miliyoni 300 Afrika yego ngahibaze ubwo tayari Uburusiya bubonye nabwo uburyo bwinjira muri Afrika ngaho tekereza tuturaguha wenda utekereza David wenda muri Dubai turabakubita inkingo wenda 500 ariko namwe muzadubi n'ibindi n'ibindi n'aso umva ziranye ngo z'Uburusiya bwatanze bwazitangiye ubusa ngaho tekereza nawe n'indi neo colonialism ibije mu buryo abantu David ndagira ngo ikintu buri cyose urukingo rwa corona na corona muri rusange bigiye kuba nk'intwaro diplomatique iya bya bintu byo muri gere forward urumva kuko na makoro yari yatangiye kubyivugisha ubushize atari ko murabona ibintu bikwiye kugenda gutya bigenze gutya byagenda gutya ubwo se burambwira koko bivuze ko noneho noneho ejo na China hari inkingo yatanze ishobora kuba yaremeye ariko China aho ariko inkingo z'ubushinwa abantu bakazikemanga niba ari ukwanga abashinwa niba ari ukwanga ko bashinwa baza muri Afrika ya China ngo yazihaye Museveni urumva ejo bundi Museveni ahera ku muryango we ahera kuri famiye namukikije aravuga ati abandi muzi rwariza ubu ngubu Museveni n'umuryango urakingira n'aba muri hafi ariko byasakuje mu Bugande nibyo twavugaga ntabwo byoroshye ibintu bya COVID kuko rero muri Tanzania hari intureka zo kuvuga ngo magufuri yanze kwemera COVID none irabamaze Uganda naho ngubu birashyushye bati uri gufata inkingo wenyine twebwe tumerewe nabi ariko presidence yahise ibihakana rwose ibyo ni amatiku ni icyo ariko abaturage baba bizi nabonye ku ideli monitor urumva ushobora no gusanga wenda ari igipropaganda cyangwa ari ikintu bashatse kugira ngo Museveni yega na Museveni ariko ashobora no kubikora kuri Museveni ashobora no kwemera ko iyo nkuru isohoka ni urugero ariko kugira ngo abaturage bazavuge bati ni nabo barurwanire bati nyamuneka muzi rero urabizi ko urukingo rwa COVID-19 abanyafurika bose ntabwo baruvugaho kimwe wabanje kwibaza benshi bakavuga bati none hakaba batangiye gutegura abaturage bakaba uriyo kubategura bavuga ati nyamuneka natwe mu dunia ya perezida yarufashe n'abandi bagarufashe none se rwazaza akagwiteza kwa Museveni ntatinya kamera umuntu ukora pompage kuri kamera se yatinya no kwikigiza kuri kamera bikaba se ubona azavuga ati mu Rwanda abayobozi barufashe bugeze ubona hari televiziyo yagiye kurufata bagaragaza ko barufashe mu Rwanda amafoto twabonye ku ma social media ya mu Rwanda nta bayobozi barufashe baruhaye amavubi baruhango na Faisal Gatabaza n'umuntu warufashe bwa mbere gavana Gatabaza. Arabyemera se? Cyane amafoto yarasirika bagaragaza ko bamaze kurufata. Kandi urabizi ko we yanavuze ko waranabyemera ko yarwaye icyorezo cya COVID-19. Urumva ntabwo nari mbizi ko abanyarwanda bayobozi bafashe urukingo. Ubwo rero Museveni ngo yaruhaye abantu b'abavandimwe n'inshuti. Ariko David, COVID ni COVID ngira ngo irimo ibihuha, irimo biravugwa byinshi, irimo amakuru atandukanye, irimo gushaka umwe agashaka kwigarura imitima y'abandi, undi agashaka kugaragaza imbaraga ze, harimo gusebanya, harimo ibintu byinshi cyane. Harimo gusebanya, nibyo twahoze tuvuga mu kanya gatambutse, tuvuga tuti nk'ibihugu nk'ibi byacu byagiye bigira bishyira imbaraga mu kurwanya COVID mu ngamba zubahirije standard za OMS ugasanga agoshe abantu baravuga bati murakabye ukagenda naho nka za Tanzania n'Uburundi bavuze bati ibyo bintu mubiretse rwose COVID nka malaria nk'izindi ndwara zose abandi nabo bakavuga bati aba bantu nabo wagira ngo ntabwo batinye indwara izo rero izo bloke usanga bemera ibi abandi bemera ibi ngibi ab'urukingo bati n'ab'urukingo ruzatumara abandi bati ni bwo gakiza
nakubwiye ngo ibya covid tuzabimenya abuzu mu myaka irimbere amateka azabigaragaza yewe gende umva rwose David wenda tunagera ku musozo ku nkuru ya nyuma tujye uva nuko inkuru iri kuvugwa cyangwa se yanavuzwe nuko perezida w'u Faransa ashobora kuba ari hafi gukandagiza ikirenge cye ku butaka bw'u Rwanda aho ngo hagati ya matana na gicurasi nyine muri 2021 ubwo igihugu kizaba kiri mu bihe by'iminsi ijana yo kwibuka igihugu cy'u Rwanda nyine perezida nyine makoro biravuga ko ashobora kuzaza mu Rwanda je n'Afrika ari nayo yatangaje nkuri ivuga ko irabizi ikora no mu Faransa ngira ngo niyo wibaje uburyo yitwaje n'Afrika ari gabikora ni pasi je n'Afrika ivuga ko ngo uruzinduko rwa perezida makoro ruzakurikirwa ruzakurikira urugo azagirira mu gihugu cyangora naho nyi muri Afrika no muri Afrika yepo David hose ni muri Afrika ubwo rero aho ngaho izo ukurikije ibyo bihugu uko ari bibiri uhitureba ko nko uruzinduko rwa makoro mu Rwanda ukarurira mu nyungu twakwita ko ari nyungu diplomatique ariko zina criteria kuko burya ikintu kijyanye na francophonie mu Rwanda ni gore ya francophonie niba ruwize mushiki wabimo bikora neza ni naki yasi cyuko na makoro bita yaza mu gihugu sibyo akareba rega burya kurwana ku nyungu z'igihugu ni ikintu gikomeye cyane meke n'ururimi rwacu ariko murangora bafite ibirombe Murangora ibuye oya peteroli peteroli kuko societe ya totali ariko abayo n'amabuye hari ahantu byose birahari societe ya totali ni ikomeye cyane imuzi ikomeye cyane ku isi zicukura peteroli kandi y'abafaransa ni y'abafaransa bavuga ko ifite ibirindiro hariya cyane murangora no mu gace ka kabinda kari ya gace yangora yambuye Congo Brazzaville so urumva rero ashobora kujya murangora ku ikashi na business urumva ariko akaza mu Rwanda akavuga ati ibyana ni yabandi reka tugerageze cyane ko hajya aba David intureka za politique zabaga zishingiye ku Faransa bwa rafashije ubutegetsi bwa Habyarimana bwateguye bukanashyira mu bikorwa genocide yakorewe abatutsi bikageza naho nyuma nyine kuva nyuma ya genocide hajya habaho intureka za David ariko icyo ngamije kureba kuko hari nk'ikintu rubanda rwabene gihugu nk'u Rwanda baba bitega ku nyungu z'u Faransa ni ibintu urebye bibiri ikintu cy'ambere kirajya mu bintu byanjye no ku Faransa bugomba guca bugufi bukemera uruhare rwabyo uko rungana kose muri genocide yakorewe abatutsi ikintu cya kabiri ni impozamarira indemnisation yitabayeho mu bintu nk'ibi ngibi nibwo wasaba imbabazi akajana bizahora ari ikibazo David ariko ngo perezida makoro we biravuga ko nabwo ibi byose uruzinduko bizaterwa no icyorezo cya covid kizagihagaze ku rwego mpuzamahanga bikaba bishobora no kuba nyine izi ngendo zakunywa nkokora mu gihe cyaba kikomeje kuzamuka oya yari ikingije urumva kandi kuba arafashe urukingo azaze nawe azikiyiza nyine muri niba azaza muri France simbizi niba Rwanda yizakingira nawe azaza muri France yikingije ntacyo byabitwaye gusa ikigaragara nuko nk'ibyo abantu bakunze kwibaza ngo Rwanda ngo muri Central Africa ushobora guhungana nayo na Bufaransa ibintu nk'ibyo ngibyo bene izi nkuru nk'izi ngizi diplomatique zifite n'ikintu kiba gisobanuye kuri success urumva y'ibibera ahandi kuko ntabwo bakuru y'ubwo bashobora kuganira gutya kuko nibwira ngo nka dosiye ya Central Africa bayisige muri kuri ise kuri aba bari aho tutabasha kubona utuntu nk'utwo batuganira bakavuga bati ibintu nk'ibyo nakoze n'utuntu bakavuga ati ibintu mumbabarire bati ibintu nk'ibyo ngi hariya twakemura ikibazo gute aha twakemura ikibazo gute mu buyaga bigari bimeze gute ndibuka umuministre wo mu Bubiligi bitagara wi Michel niwe wakunze kushaka kubyutsa umuryango wa CPGL cyane ariko CPGL yarasinziye tuzanabiganiraho so mu bigaragara rero no kuvuga ngo uruzinduko rwa makoro bienvenue kwanza tumwifuriza ikaze mu Rwanda urumva bifite ikintu bisobanuye hagati kandi rega urabona nk'ubu mu gihugu cyacu dufite reputation y'ubumwe n'ubwiyunge erega meki niyo abanyarwanda bashobora kwiyunga bakicarana bakabana nta n'icyatubuza kugira uwo mutima wo kwiyunga n'ibindi bihugu tutavugaga rumwe nizo step ujya kubona ko nk'u Rwanda rubanye neza na Congo Kinshasa ibi byose bikorwa n'umutima uri for ufite imbaraga ariko n'abantu no kubasha kugira ngo muri kamere mu mpande zombi muri kamere muntu ni ikintu cy'ingenzi kiba gikwiye ko hari ibyo abantu basimbuka bakareba ibiri imbere ugiye no kureba generation ya perezida Macron ukana generation y'umukuru w'igihugu cyacu nubwo wenda ubona nk'imyaka itangana neza ariko bose usanga nk'abantu bavuga bati amateka ya bamitera ntago dukwiye kwimboheza urumva bamitera bahabyarimana so ukabona rero ko abakuru b'ibihugu bashoboye kwegerana ubufaransa n'u Rwanda business zigakomeza no muri zimwe kugenda zizamuka abanyarwanda bakagira ibyo bakorera mu Bufaransa abafaransa bakagira ibyo bakorera mu Rwanda hari inyungu irimo ku muturage hari inyungu irimo ku gihugu ariko hari n'inyungu irimo y'agaciro n'icyubahiro by'igihugu byo kuvuga ngo u Rwanda ni igihugu gishobora no kubabarira kikanumvikana kikajya ku meza nabo batavugaga rumwe bagakemura ikibazo bikaba byaha n'isomo n'abandi wenda ntashaka kuvuga amazina
wenda baba bafite n'ibyo bapfa bitari ku irevo n'uburemere by'ibihugu mu France. David reka dusereze kuri inkuru dushimira abakunzi ba Bwiza TV na bwiza.com bakuri iki kiganiro hirya no hino. Kiganiro cyagarutse cyane cyane ku nkuru zirimo ziravugwa aho tusoreje ku nkuru y'u Faransa twagiye Uganda. Twagiye mu bya corona cyane. Twagiye mu bya corona ariko cyane cyane David COVID ni COVID nyine. COVID itararangira tuzagumya tuyivuge kuko nifite amakuru nifite ibihuha nifite byose. Afite byose ariko ntangiye ndimo kubumundiwe kuko umuyoboke wabiravugwa. Ibyo muti bihuha. So reka dusoze rero tubashimira tubabwira ngo iki ni ikiganiro nakagaruka mwakoze kwa natwe utarakora subscribe yikore na wayikoze rwose dufashe usharinge izi inkuru uzikore comment icyo wifuza ko tuganira nawe turahari cyane cyane ko mu minsi iri imbere tuzadutambutsa bino biganiro byacu live ukomeze kugira ibihe byiza murakoze.